munyutsi nakubwiye ngo wabonye filime nyinshi hano hantu hagiye kugurumana iyi filime iri muri filime zigiye kubatangiza umwaka neza sibyo nkibutsa ni ugasomana films.com ukishyura 7,000 ukajya ureba agasobanuye ku kwezi kose kize ibyo bintu byose matwike okay ubundi tayari kuhatwika bimeze bite mbibutsa ndacyari number 1 ariko nujye genda gace mwibanga rikomeye imbeba zigasigara iki n'iki ariko ndabamenyesha ko nta mwamutanga ikamba tarapfa nta mwamutanga ikamba gihumeka ibyo bintu umuntu uzabikubesha aba yarasaze cyangwa uzumva yita umwami ikamba umwami ataratanga umuntu we ntabwo ari seriye bimeze bite nuko tutangiye filime yacu abose nabashima amafaranga Millennium Media Rock Entertainment ku bufatanye sibyo filime ndayizana niki gituma umuntu abudasanzwe Everyone wants to be normal. abantu bose bifuza ko basanzwe ariko nta muntu wifuza ko umuntu nyine uciriritse uraho What is normal? ese umuntu uraho bisanzwe bivuze iki Pictures on our feeds. kuba ufite amafoto meza Party. ukora ibirori Whole family. famiye isanzwe Normal, adorable little wenda ufite n'akana k'agakobwa keza always more behind. ariko hari igihe haba hari ibyinshi inyuma y'iyo famiye Most of the time, Lindy seems quite normal. umwana bita Lindy hari igihe wajya kumubona ukabona ari muzima Deep in her DNA. ariko yari afite imana iri muri DNA y'isi Some call it a condition, or even worse, hari ababyita ngo ni kondisiyo mbabamo umujinya waiting to be active. wagira umujinya imbere utegereje kuba activate ni ngo arakare ese bimugira udasanzwe n'akana k'agakobwa kitwa Lindy People do bad things, iyo abantu bakoze ibintu bibi cannot control it. batandukanye na Lindy utajya wikontorora Normal, loving family, nubwo afite famiye ubona ko isanzwe and extraordinary. ariko uyu mwana ntabwo asanzwe dore ibyo umwana akora ajya ku bandi bana akavuna Mommy and Daddy had their own. ari byaba bituruka ku babyeyi be mama na papa bafite amadayimoni muri bo But Mommy's pills made her so. mama w'uyu mwana amutwitiye ngo ibinini byinshi She got so angry when he. na papa w'uyu mwana yogwaga amayoga menshi ajya gutera inda akanarwana akagira amahane But whatever it was, icyo ari cyo cyose Lindy never got the love she needed. uyu mwana akiri muto ntiyabonye urukundo yari akwiriye She got angrier, ahubwo yabonye umujinya nawe agenda arakara and it got worse and umwana worse. akurana ikimeze nk'ihungabana mu mutwe rigenda rikura And then her parents got her diagnosis, ababyeyi be bamaze kumenya iyo ndwara umwana afite y'umujinya called it intermittent muganga yise explosive. intermittent explosive disorder niko bayise iyo ndwara y'umwana She could not live safely in the world, baravuze ngo uyu mwana ntabwo azaba muri iyi si atekanye would be safe around her. kuko nta muntu waba ufite umutekano uyu mwana muri ruhande At all, she would have to live uwo mwana byabaye ngombwa ko bamusiga inderangabeyo wenyine till the cure could be found. ndetse bamufungira ahantu wenyine kugira ngo bategereze umuti w'iyo ndwara Cortisol coursing through Lindy's body, kuko mu mubiri w'umwana harimo umujinya mwinshi n'imisemburo idasanzwe normal, ndetse arushaho kugenda yihuta incredibly attractive. ndetse uwo mwana ngo byamugize umuntu udasanzwe kubera n'imiti myinshi bagiye bamutera ngo bari kumuvura kurira mu bitaro by'abasazi cyangwa se by'abantu bafite uburwayi bw'umutwe Extremely volatile. umwana ngo yaragiye mu mugome agenda w'umuntu udasanzwe kubera n'imiti bagiye bamutera igiye inyuranyuranye dore umwana amaze gukura Far, far angrier than normal. umwana yaragiye agira umujinya urenze uw'abantu basanzwe Had a hair trigger. Once provoked, uwo mwana iyo wamushotora gato yasinziraga ataraguye mu kiro control. She was no use to anyone. paka mu gihe bamuteye ibinini yakangukaga ubundi nta muntu amukontororaga umwana yabaye nk'imbeba ngo muri laboratwari basuzumiraho imiti buri munsi bamutera imiti ariko agira ibibaraga byinshi They thought maybe the military would give her the structure. baravuze ngo uyu mwana agiye mu gisirikare igisirikare kigira disipurine cyamushyira ku murongo n'impano yari amaze kugeraho imbaraga zidasanzwe kubera imiti myinshi bamuteye Not. cyangwa se ntabwo byari gushoboka umwana yagiye mu gisirikare barebe ko abasirikare bamutoza akajya ku murongo imbaraga ze bakaziha umurongo tujye uzikoresha wenda ku banzi b'igihugu umwana dore nguyu ageze mu gisirikare to kajya ku basirikare bagenzi bagakubita agahondagura afandavayo fata akana k'agakobwa kitwa Lindy gafite umujinya katabasha gukontorora noneho wakubitiraho ngo imiti bagiye bamuteragura maze ngo bari kumuvura byamugize undi muntu They were so kind and supportive. mu gisirikare bari abana beza ndetse banamushyigikiye Didn't help. ariko ntacyo byabafashije All these cures, iyi miti yose bamuhaye yatumye bamubikurushaho they'd learn not to piss her off. bo bari bazi ko bari kumwigisha kutarakara ariko bakamurakaza mu magambo bamubwira
More and more like they would just lock her up and throw away the key. icyo uyu mwana yari akeneye ni ukumufunga bakajugunya urufunguzo Forever. ku buryo uyu mwana yari akwiye kuba wenyine iteka ryose. A chance to be normal. nibwo haje kuboneka imiti n'amahirwe yo kongera gutuma yaba umwana muzima, Outrageous. ariko ubwo buryo ntabwo bwari busanzwe. Surprisingly effective. ariko ubwo buryo bwaje kumuvura we, bwaje gutanga umuti Jordi, ko bakise Jordi. ku mwana uwo muti bamuboneye, bamuziritse utwuma ku mubiri ku buryo nyine mu gihe yarakaye azajya akanda buto amashanyarazi akamera nk'amukubise akongera agatuza ntarakare. dore umwana ngo uyu yarakuze, yakuriye ku miti akurira mu buzima bugoye, twarabubonye. dore n'umwana w'umukobwa yitwa Rindi, amaze gukura yabaye inkumi. yo umukobwa yaje hano urebe, ni muri resitora, yaje muri gift restaurant hariya mu mujyi muri KST hejuru, niyo resitora igezweho i Kigali y'abasimu bose basohokeraho. umwana w'umukobwa nihaje urebe filime. negereje iminota igera muri 5. urufunguzo rw'imodoka yanjye warubuze. sasa uyu kurabona hari umukiriya uri gutonganya umukobwa, babandi babika imfunguzo bakiri. wa gakobwa urakagorye cyane, uyabona umuntu bari kumurakaza yarakaye. wa gakobwa urakagorye ku buryo nta n'akazi nakamukwiriye muri iki gihugu. uyararakara agira umujinya mubi cyane, abonye ikigoryi kiri gutuka umuntu icya DJ Teo. urebe we, Hey, this is my car. imodoka ni yanjye. Something. hari icyo yabagiwe. Your manners. nta disipurine ugira by'umukobwa, ni umukome. kumbe nibyo yatekerezaga, kiriya kigabo wakivuna akaguru kiri gutuka umukozi. yarakaye agiye gukubita abantu bamujombye utwuma ku mubiri yiziritseho. yarakaye agiye guhemuka kuko yarakaye yita kwica cyangwa kuvunagura. bamukubise akuma azajya kandi amashanyarazi akamera nk'amukubise mu mubiri bikamukangura kugira ngo umujinya we wongere usubire inyuma. naho ubundi uyu mwana agira umujinya yakuranye w'inyamaswa katururi. mbega ni ukubona ukabona ni umukobwa muzima ugenda mu mujyi ari mwiza, ariko yarakaye. Justin. niyo Justin. Hi. I'm Lindy. njye nitwa Rindi. umusore yaje kureba hano muri resitora. Actually, I'm not staying. njye ntabwo ndi butinde hano. Thought a date. nari natekereje ko nimura n'umuhungu hari ukuntu burayi nyine usanga cyangwa se muri birahugu na hano bibaho, wandikira n'umuntu ati tuzahure, mugahura nyine mugiye guhura nk'umuhungu n'umukobwa muteretane nyine. sasa yaraje guhura n'umuhungu atazi. njye ndagiye mva. Herpes, chlamydia, and warts. waretse tukabanza tukarya se. Okay. This girl just kept listing off all the sexually transmitted infections she had. hari umukobwa wa mbere twahuye yanga ko dutindana kuko yararwaye indwara zandurira mu myanya y'iki n'iki. Generally are. njye ndagiye sikomeza. Have a disaster date story? ese nta nkuru wanganiriza y'umuntu mwahuye bwa mbere mugiye guteretana bikaba bibi? Is that because you're always leaving before this buriya stuff? ni ukubera ko abahungu bose mugiye guhura ugenda mutaranaganira. yaraje guhura n'uyu muhungu ngo No, bamenyane. doing quite well. I normally don't even come in. Oh, why not? nta nubwo nari nzi ko nawe uri buze kuza, ahubwo ni umuntu ngo bandikiranaga batarahura. People. njye nanga abantu Like who? nk'abandi, You know, people who, Sinzi. who talk with their mouth full. nk'aba abantu bavuga amacandwa akagutorukira ndabanga. Chew too loudly. People. abantu bayikenya cyane basakuriza abandi. Men who wear jeans with. abagabo bambara amajinks abafashe cyane ndabanga. Tell you to have a nice day. Yeah. Like. n'abantu baza bakubwira ngo umunsi mwiza. Or people that talk in elevators. n'abantu muhurira muri esanseri bakakuraka bakavuga amagambo menshi urabanga. That's worse. n'abantu basura muri esanseri. Elevators. nawe usura muri esanseri. Do you fart? wowe ahubwo urasura. England, we don't. njye ndi umuntu uva mu Bwongereza ntabwo ngira disipurine. Not staying, so I don't know. njye ndagiye. Sir, I'm afraid if she won't be dining with you, we will. uyu mukobwa nimba agiye rero booking table y'abantu babiri nawe urahita uyihagurutswaho. Now, nonaha kandi wumve umuseriveri. Okay. sawa yabonye ko umuhungu bari baje guhura bagiye kumuhagurutsa nawe aricara. Take the chicken really quickly then. nzanira inkoko njye niyo njya hano muri gift tugira inkoko nziza. Pine nuts. we don't do substitutions. njye ndagira ngo nzanire ibiryo bitariho, sinzi ibyo yambwiye bitariho. It's restaurant policy. ntabwo twaguha ibyo biryo ibyo bintu bitariho. Okay, the pasta. nzanira amakaroni Walnut sauce. haba hariho walnut sauce. Pork chop. none se unzaniye ingurube nayo hari ibiyekereza byose ko nabirya. ukobwa arakara kano gaseriveri kari kubarakaza kari kurakaza uno muhungu yakureye icyuma kajomba kice kano gaseriveri wakica. uyu mukobwa ni umusazi bari gatuma icyo kurya kakabangama agiye ukajomba icyuma kanda ka kantu kamuturisha kamwe kamuturisha. Sure. Thank you. murakoze. Let me know if you need anything else. nugira ikindi ukenera umbwire. You know, if you're planning to stab her with that knife, it'd be totally cool with me. nimba wari ugiye kumujomba icyo cyuma njye ntacyo bintwaye pe mujombe. oya I have to pee. Actually. reka njye kwihagarika. uyu mukobwa ni umunyamujinya ku buryo umuseriveri kumurakaza atanamubwira ngo urandakaje ahita kujomba icyuma akakwica. bamuhaye aza hano mu bwiherero.
Some old woman's dentures got stuck in. umva agahungu twasohokanye muri no hoteli rero kari kumbwira ngo turyamane kandi gafite sheri. I gave the guy some attitude. Uwo muhungu namwiyemeyeho Into his napkin. kariyemera ku gahungu nanjye nakiraseho. Watched him squirm. Uyarakara kumva umukobwa hano muri dushe uri kuvuga ngo hari agahungu ari kwiyemeraho ngo kari kumwishyura ibintu byose ari kwiyakiyemeyeho. Ari kumva yagenda akakamena umutwe yaragiye akandagura hano akamashini ku mushinga utazamuka uyavayo. Ako gahungu kameze nk'akagoryi nubwo kansohokanye. Umukobwa yanga abantu basebya abandi batukana nagahombyi umujinya ahita akubita izi ninja ziza gukura abahungu zikanabasebya kuri telefone. Ngagahungu kansohokanye ngo nagasuzuguye kandi niko kari kwishyura yaragakubise araguhamagara. Umukobwa ni umunyamujinya kiracuma kandi hari igihe gikanda nabyo bikanga umujinya ukamurusha imbaraga. Nyagasani yakubitiye umukobwa muri resitora yo muri gift yese anasohoka agenda. Hasi umugabo bari basohokanye bavuze ngo bagiye gusangira. Uyu mukobwa yakubise umuntu abandi ahita anahunga. Nakanyamujinya bakita rindi. Turebe filime gaco nuko dutangiye. Umugabo kugera hano wasohotse muri gift yara muri KST hejuru. Umukobwa yagiye bimeze biti umukobwa ni ikirwara yifitiye. Ukakabona kagenda mu nzira ukakabera ngo shushu be wampaye imibare 10 ntabwo rubanda muranatinyuka by'amasadunda maninja. Turinze umukobwa bamwe byonyine ubwo yikwereka ko uyu muntu atari seriye. Umukobwa mukuru do ni intebe imwe umuntu w'umukobwa nawe ndebere dore ibyenda ahantu azajugunya aribana. Ni umukobwa umubiri wose ufashweho utwuma. Urebe filime muri wose wuzuye utwuma nyine yarakaye akanda ya buto birabyuma bikamukubita amashanyarazi byibura akagerageza gutuza. Bimeze bite turi mu Bwongereza tu kagenda kiyenza nagasazi kazana hano haruhari. It's not working. We birabyuma byawe ntabwo biri gukora buretse n'umuganga waramutinya njugunyira hano. You're probably just building up a tolerance. No, I'm not. Look, this is cutting edge, avant-garde. Umva bino bintu twaguye n'ibyo byonyine bishobora kuwukora. Nobel Prize, what's your dad? Nuramuka upfuye basi bazaguha igihembo cy'amahoro. Fix it or not? Gakore ako kuma ntabwo kari gukora asigaye yikanda mbega amashanyarazi ntamukubite ngo umujinya ugabanuke. Ninjoro yarakubise umuntu iyambika ipingu mbone kukwegera. N'umuganga waramutinya ntabwo yamwegera umugabo atambaye ipingu. In order for you to override the system. Yeah, I have an unnaturally high level of... Umva kuvuga ngo umisemburo kuzamuka nakwe kubita amashanyarazi ntigire gihinduka. Keep using biochemistry as an excuse. Ntukagikoresha biochemistry nk'urwitwazo rwo kugira ngo uhimukire abantu ngo ni kuremye. That the date was a disappointment then? Umungu mwagiye gura n'inshuro byagenze ute? Given that its primary function was to test if I could partake in a customary social situation. Umukobwa yaranisaza ibyo avuga ati jyewe umuhungu nagiye kumureba nzi ko byibura nintangira kwihuza nawe nkaba najya mu rukundo bishobora kunturisha narwo twagarira cyane. Who'd you get around to? Byagenze bite? Look, it doesn't matter. Hari umuseriveri waje nako ntacyo bivuze bireke. This is not a cure. I've told you that. Uyu ntabwo ari umuti. We're going to make progress. Uburyo uzakiramo Again, to reconcile with your past. nuko utangira hahise hawe mukaba inshuti. Muganga ari gukubita ibiki hano ku meza bikabangamira umukobwa bikamubangamira biramubangamira dore umujinya ahita aca amapingu yica muganga we to rekaseni bebe kumbe nibyo yatekerezaga ati iki kigoryi wakica nibyo yatekerezaga. Wumve Jugular bleed. ndi kugerageza kwiturisha nagasazi. Hey, I've upped the voltage. nongereje ubu amashanyarazi yongere voltage. Body can take. Ngiye kurya umukobwa amashanyarazi mukubita neza. I'm just an experiment. Njeme mbega mumfata nk'ikintu mukuru ubushakashatsi. I didn't care. And why won't you admit that you really like this guy? Kuki utemera ko umuhungu mwahuye n'injoro mukunze? Okay. Sibyo? Anyway, it doesn't matter. Asundi ntamukunda aricyo bivuze kano gakobwa nakongereza ngira ngo muri kumva n'uburyo kavugamo ibyo birimo ibyaha byongereza byabo. Would you like Bitandukanye na ba banyamerika bacu tumenyereye. a hole in your head to release the demons? Ubamva wakwica abantu bose amadayimoni yawe uko azamutse. She tried that. That's disgusting. Anyway, I think that really you need to admit that the answer to all of your problems Wemere ko igisubizo kibazo byawe is human connection. ni ukwihuza n'abandi bantu. It's not going to fix me, doctor. Ati igitsina gabo ntabwo aricyo cyanyuma ariko igitsina gabo nyine uburyo ababivuzemo namwe murabyumva. Penis ntabwo aricyo gisubizo. Kwihuza n'abantu. Oya ntabwo mvuga ibyo kuryama n'abahungu urukundo. His teeth down his throat. Maybe you won't, but I don't know why you... Uriya muhungu se turamutse dukundanye nkazamwicira mu buriri.
Rebe I'm walking away from you. urabizi ndanigendeye uri kundakaza gacaho ntabwo ati narigerageje kenshi kuryamana n'abahungu bikanga ntibimvure yaramubwira ati ntabwo ari icyo ukeneye ukundana n'abantu uyu mukobwa ngo yanga abantu bahekenya cyane bari mu bantu dore hano hari ikiri kurya n'icyarafatika boye gifite ukuntu kiryana disipurine nke urebe to kiri kurya kimukozaho amaguru n'icyarafatika boye ni kobwa aragenda ararakara kiwe tu umusazi akareka bidatinze yongeye kujya gura na wa mungu wamwe ati namutse ukundanye n'umuntu byaba ari sawa wa museriveri kazi niwe watumye ugenda nijoro se I'm glad you called. nishimiye ko ngiye kumumagara Second chance to disappoint a pretty face. ntago nari kongera guhomba amahirwe yo gushimisha umukobwa mwiza nkawe I don't know. sinzi Depends if you find lame ass accountants cool or not. cyangwa naketse ko wambonye nk'inzanga kuko ngende accountant niko ntabura ahantu This guy named Barry. nkorera umugabo witwa Barry I used to work in security. wowe ukora iki njye nahoze nkora mu bishinzwe umutekano So you know your way around a pair of abapolisi bo muri Amerika abantu bapiga BDSM or bouncer in a crappy. oya nari bouncer muri bar babantu nyine baba bouncer y'umukobwa wawe ntago yigeze ubaho bouncer What do you weigh, like a $108? It's not about size, Justin. No? kumbona suri gatonya reka kuba bouncer ntago bisaba ko uri munini It's like speed and bisaba umuvuduko endurance, kwihanganira abantu things like that. kuba utagira ubwoba nibyo bikugira bouncer mwiza none se bakwirukana iki dore bajya kukirukana mu kabari kakubitaga abakiriya kakabaruma Currently seeking a new career path. none se kuco wavuye mu kazi navuye mu kazi ngira ngo nshaka kandi kazi My fault. I mean, it was actually. nyine akenshi amakosa yanyirukanisha sa yanjye umutima wanjye ntabwo wakundaga kariya kazi k'ububouncer What is your heart in? umutima wawe ukunda iki I like photography, mba numva naba nka Kadafi nkajya mfotora photography mostly naked accountants. ukunda gufotora iki se nkunda gufotora aba accountant bambaye ubusa uyu muhungu yambwiye ngo ni accountant ni abakonabo sibyo It's for fun. It's not really. It sounds kind of voyeuristic to me. I mean, njye ndumva ari ibintu byiza kuba waba umufotozi pe Well, I'm sorry if I seem kind of bored. mbore basi nimbona ndi babantu baboa apologizing. I am quite bored. wiyangiye nta kibazo mfite pe There's nothing I can do about nta it. kintu nabikora niko nteye What can I do? gukorera iki rebe bongeye gura bambwiye ati ibintu bizagufasha kugabanya umujinya wawe nuko ushaka umuntu mukundana bidatinze umuhungu yatahanye n'agakobwa Maybe this is a mistake. ahari rino ni ikosa rebe Don't warn you, I'm really crap at dating. njye nagira ngo nkubwire ko iyo nkundanye n'umuntu bitagenda neza ukora ibintu bibi bingana ikizo umukobwa atangira gutekereza icyo yakorera uno mugabo bakundanye ashobora kumwicira mu buriri iyo mugiye kuryamana ko ushobora kuryamana nako hatashya neza kakakwica njye ntabwo ngutinye Well, maybe you should be. nyamara ukwiye kuntinya rebe umusore ati singutinye uyu mukobwa aravuze ati nyamara ushatse wantinya hashobora kuba hajya gushya hatashya neza ukabona urapfuye ugomba waba warayisanze irokare ukayigumisha irokare itayibaye international bagiye mu nzu we n'umukobwa dore kakana kanda ngo umujinya ugabanuke ngarakajugunye ndebere filime witonze uyu muhungu ameze nk'umwiyahuzi nagaze umukobwa bari kumwe n'impamvu njye nta mukobwa uzambonana nawe urw'igikundiro kare rebe yabonye bya bitsinga umukobwa agenda yambaye There. nyine bino nambaye ibaze kujya gura n'umukobwa asanga yambaye ibitsinga umugabo yikanzemo Like a kinky thing, or? ni ibyongera akanyabugabo se kuri weho ubwo ni akanyabugabo kazi umukobwa buri icyo musobanurira nyine The thing is, Justin, nyine bino bintu nambaye uyu mugabo witwa Justin sheri umugabo ntiyabyitaho umukobwa arumirwa umugabo uri romantike cyane ntiyabyitaho umukobwa nawe arikanga kubona ibaza ariko umukobwa wambaye ubusa ukabona yambaye ibintu by'ibitsinga umukobwa disi yabonye umuhungu basi umwakiriye ukari utanamaje ati ibitsinga wambaye n'ibyiki umukobwa nawe numva disi aratuje n'ubwa mbere abonye umuntu umwakiriye nyagasani gusa akanya kari umugabo atangira kumucomoro bya bitsinga bino bitsinga nibyo bituma uno mukobwa atuza umugabo dore ngo arabimukuraho ubwo ati ariko njye nta kibazo mfite ntabwo ngutinya meze neza umukobwa disi yabonye umugabo rwose uri gento umeze neza udafite umutima mubi udafite ubwoba udafite amagambo menshi utari gukora bimwe umukobwa yanga zandinde gukora ibi byaha mibi gusa ko basa umukobwa yaranahumirije ikikwereka ko nta mujinya afite azi ko wa mujinya mwinshi n'imishiha mubabonana niko
umukobwa yabyutse ameze neza nta mutima mubi nta mujinya. Umuhungu yamutumiye n'ibiryo muri gift. Hari ukuntu baderivaringa iyo uhamagaye nimero yabo. Looks so cute where you sleep. Usa neza iyo usinziriye. Not really used to being called cute. Ntabwo menyereye umuntu unyita ngo ndi mwiza. Well, you are. Uyu ariko uri mwiza. And you let your guard down. Iyo urekeye kwifunga ngo wikakaze uba uri mwiza. It's good weird. Bino bintu biratangaje. With all the plastic plates and cups, you just move in. Nta masahani ugira nibwo ukimukira umukobwa. I hate washing up. Njye nanga koza ibyombo niyo mpamvu nta masahani naguze. Ibaza umukobwa ari gukunda adasanzwe. Danish. I got you some. Hari utwo nakuguriye hano. Am I amazing in bed? Ariko mu buriri menya ntasanzwe ku buryo by'uko ngurira utuntu. Mva umukobwa. Rebe. Umugabo hari impano hano mufitiye. Kumbe umugabo yamuguriye kamera nyagasani muri icyo gitondo. Umukobwa aje yamubwiye ko akunda ibintu byo gufotora. Umugabo yise amugurira kamera. Ndagushakira na Kadafa ajya gutoza sha ibintu byo gufotora. Niko. We na ba Cedric. Cedric ikibazo bwombo yahita yigira international. Mwaye umukobwa ngamwigisha gufotora. Never do that. Kintumiwe pe. No, I mean never. Well, I'm glad you did. You're full of surprises. Wa mukobwa yuzuye udutangaza twinshi. Which is this whole situation. You want to elaborate? None se urashaka gukomeza se kumbwira bira bintu bisobanuye iki wambara by'ibitsinga? Nyine. You know what? You don't have to. Okay, nimba atari ngombwa bimbwira bira bitsinga byawe binsobanurira. It's a new treatment N'uburyo bushyashya bwo kuvuramo umuntu. thing. You're not going to die on me, are you? Utambwira kuzapfa vuba. Oya. My luck. I meet the most amazing woman in the city and you what? N'ubwa mbere muye n'umukobwa mwiza muri uyu mujyi utambwira ko bira bitsinga wambara ari bivura kanseri ugiye kuzapfa vuba. Control. Oya ni ibikontorora nk'imitsi y'umutima. To not have it. Like Tourette's? No. Just. Nyine bino byo byigiye imbere byimbitse tu. Umukobwa yabuze nawe ukabimusobanura ngo nibituma umujinya wanjye. Tried meditation. Wigeze ugerageza za meditation se basi? Yeah, sort of. Meditation narayigerageje reka bakwereke ibyayibayemo. Wa kigoryo abari. Na yoga ibyo yagerageje byose. Nagerageje n'imiti binini yanyweye byinshi. Nagerageje na siporo zidasanzwe nta kintu atakoze. Ariko byose bijya bakavunagura abantu. Tried like a whole lot of. Nta kintu na kimwe nagerageje ariko ntago ari kubisobanurira no muhungu ngamubwira ibyo yakoze ahubwo ari kubica hejuru. Nitwe bari kubyereka gusa. Well, I don't see anything wrong with you. Njye nta kibazo nkubona na wa mukobwa. Ndabona uri umwana mwiza. Umukobwa disi yabonye umugabo. Byibura umubonamo ikintu watibonamo. Ariko uzigura n'umuntu. We wiyizi nabi wakakubonamo icyiza kikurimo. Nawe ubwawe icyo cyiza bituma utangira kukibonamo. Uwo muntu kanamukunda. Oh, okay. Well, no, leave Ndagiye. the balls exactly as they are. They were good. None se wagumye hano. Say something came up with another client. Uwo mukire wamuretse. Njye ngira umukiriya umwe. Pays for my exclusivity. Kandi anyishyura kugira ngo ntajya mu bandi bakiriya. Rero ngomba kujya guhura nawe. Umukobwa yumvaga yagumana n'umuntu. I'll cook. Ninjoro uraza kunsura iwanjye ndanagutekera. The piece of halibut. Ngenzi guteka neza cyane. Umuhungu yaragiye umukobwa yakunze umuhungu. Mana we! Agakobwa kahindutse. Nubwa n'imiti yagiye kuyijugunya byose arumva nta miti azongera gukenera. Umuti yarakeneye koko ni urukundo. Umukobwa yahise avayo biramurenze. Ubwa mbere aryamanye n'umuhungu ntagira ikibazo kibamo. Umuhungu mukunze. Umuhungu bahita amugurira na kamera. Umuhungu mbega umubonamo icyiza watajyaga yibonamo. Kature dore wa muganga we. Ahari. Yo kinjiye muganga ahita afata imbunda ntunyegere ndakuzi wabugiye kunyica. You're early. Kuzindutse. Excited to see you. Numvaga nshaka kuza kukureba. Because you're a genius. Uri umunyabwenge. Bald and burnished genius. Ako gahanga kawe gafite ubwenge. Oh, you saw me. Wongeye uhura n'abahungu cyane. It wasn't breaking his legs. Ntago namuvunnye amaguru ntago namukubise. But it was warm and romantic. Kura n'uriya muhungu byari biri romantike ari byiza. This is progress. Urumva kuri kugenda ukira. Umushinyi uri kugenda urukundo menya ruvura byinshi. It's brilliant. Igitekerezo wazanye ni cyiza. Took the vest off. Ibaze ko n'aka veste nambara kango bita amashanyarazi ninagakuyemo. This. That's great. Ntabwo nzongera ugakenera. But I think it's temporary euphoria. Nyamara abona iby'akanya gato. His hands, his face. Amaboko ye, isura ye, burya humura. Oh my God, the penis. No, n'igitsina cye. It like unfurled. Nagize gutya mbona. 10 times its leg, like a travel umbrella. Yesu Kristo umukobwa amagambo avuze sinayasobanura. Uyu mukobwa ntago yiyubashye we. Usika ibintu by'uriya muhungu byose ari sawa. Hari ibintu abavuze nyine ntasobanura nk'umuntu w'inyangamugayo. Aka gakobwa nta ndangagaciro. Cyabagira abasobanuzi ngo mujye museka nk'ibintu abavuze. Changed. Njye nahindutse rwose uriya muhungu rwose niwe wanjye. Boring. And snooze because I want to celebrate. Ndagira ngo duserebure njye nawe kuba nakize nahuye n'umuhungu akankontorora akanshyira ku murongo. Being a bad friend. Uri kumbera inshuti mbi.
I'm your psychiatrist. ntago ndi umuhinzi inshuti yawe ndi muganga wawe You want to byibuke dick, you should be salivating. Gross. No, look, sit down, please. cara hasi tumanze tubiganireho Yes, you do, because you're manic and wewe menye ko ufite ikibazo mu mutwe I'm worried. bamangayikishwe nawe kandi bagomba guhita oya ndagiye ngemeze neza umukobwa afite ibyishimo urukundo rwamutwaye nk'umusazi ku buryo nta mwanya w'imijinya afite umukobwa disi yavuye yishimye ubuzima butangiye guhinduka kubera urukundo nyamara abona namwe ibibazo mufite byose ari ukubera nta rukundo ruzima mufite umukobwa yiboneye umuhungu umukunda yamuguriye na kamera umukobwa atangiye gukora ibyo akunda atangiye kugenda afotora amafoto meza katururi umukobwa yagize sikoti katururi yeah. Ninjoro ngagomba kujya gusura uriya muhungu akamutekera ninjoro harageze yiteguye kare umuhungu ataranamuhamagara ibaze umuhungu mufitanye gahunda saa 2 saa 12 umukobwa yari yamaze koga no kwambara adakerereza gahungu kakabogari bahuye yakunze ni nk'umukobwa wahuye na Rocky ikibazo mba mbakwepera kure nimba ari n'umukobwa nabwiye ngo ndamukundana arakubeshyaga subundi umubona ndi seriye we mu rukundo reka kuri station ya polisi y'umukobwa baramuhamagaye muri iryo joro How do you know it was murder? mubizi gute ko bamwishe mama we twamusanze muri puberi bamurashe mutwe kabiri uyu mukobwa kuri polisi baramuhamagaye baramubwira ngo wa muhungu bari kujya guhura yapfuye Tonight was going to be our third day. iri joro bwari bugiye kuba bwa gatatu mura nawe ngo dusangire Going to cook me dinner. yari no kuntekera iri joro yapfuye wa muhungu nyagasani yari kuntekera ifi At Halibut. Simon se oya Harbert You know any of his friends, family, or coworkers? hari inshuti zo musoro cyangwa abantu Oh, bakorana he's an accountant. icyo cyari accountant Was an accountant. yari accountant But he only had one kandi yari yarambwiye ko agira umukiriya umwe guy named Barry. umukiriya witwa Barry Let's not give the lady false hope. Statistically, turaza kubikurikirana reka natari tureke kubeshya ntacyo turi bukurikiranemo We're going to do our best. turakora uko dushoboye honesty. Some people prefer. reka tumubwize ukuri umuntu wishira muhungu we ntago tumuzi ntabwo dushobora kuza kumumenya Can I talk to his family? mwareka ngavuga na famiye Find anyone yet? nta famiye And tuzi if I see him? none se murahereye mumenye uwo mwishe wa muhungu ejo bahuye disi agakobwa kari katangiye gukunda yapfuye undebera ukuntu ibibazo bibaho kigaba kumukoraho ahita akivurana igipolisi bunda sasa ahita yica abapolisi kumbe nuko yari ari gutekereza agiye kubica yise atangira yikubisa amashanyarazi yari agiye kubica Sounds like your guy was involved in some pretty sketchy business. Dodged a bullet or two. Listen, just give us a call. nugira icyo umenya uzaduhamagare kuri iyi nimero ni kuri polisi umukobwa afite inyatsi umuhungu bari bahuye rutangiye kumuhindura kumva ari mu rukundo ko bamusanze ahantu muri puberi yarashwe amasaha 2 She's grieving. I'm just trying to comfort her. uriya mukobwa yari afite agenda ndi kugerageza kumuhumuriza I don't think so. urebe That's why you like her. cyangwa wamukunze With a little rage bottled up inside. abakobwa bababaye kuriya urabakunda Until it blows up in your stupid ass face. uri ikigoryi mwana I'm a big, strong policeman. warangiza ngo uri umupolisi ngo ukomeye Embrace you and comfort your grieving vagina. wa ugashaka kujya kuryamana n'umukobwa ngo abariho umuhumuririza ariko bavuze bano banyamasha barakwereka umugabo yapfuye nibwo yaragihura umukobwa atangiye kumukunda avuga ati ubuzima bwanjye bugiye guhinduka byibura nanjye mba umuntu usanzwe nk'abandi yaje irusororo gushyingura umusore witwaga Justin niwe muntu bari bahuye mu buzima bw'igihe yabereyeho yumva yamukunze yaje anabitekerezaho Justin yapfuye dore umujinya yababaye nk'umuntu upfakaye aramwibuka umusore ukuntu yamukuyemo bya bintu by'amashanyarazi amubwira ati bino ntago birenze ariko umwibuka umunsi bararanye byose ari kuryama akabirota umukobwa yabuze ibitotsi yababaye kandi koko nibyo byibura umusore yaratangiye kumuhindura umukobwa yaramaze kujya mu rukundo muri iryo joro yahise abyuka yabuze ibitotsi n'umujinya mwinshi si usanzwe agira umujinya uzurebe filime sheri yapfuye za kuri wa muganga rebe aramuniga uwari wapfuye yapfuye kanda akantu k'amashanyarazi reka ngo utere imiti wa mukobwa yiguturisha yitwa Rindi muganga azana imiti muganga urebe ni DJ Felix ujombana imiti rebe umukobwa akibuka umugabo amubwira ati njye ariko ntabwo ngutinya umukobwa n'ubwa mbere yarahuye n'umuntu umeze nk'aho ahuye n'ibyifuzo bye umuntu yiyumvamo atabasha kurakarira ngo ahemukire ni gake byari bibaye mu buzima bwe n'ubwa mbere ahubwo
none umuntu yapfuye. Ndakira nkurikire filime. Lindy. Ubwo gikanguka bari bamuteye imiti. You're holding it. Do kikubita amashanyarazi. I want to crush your skull with my bare hands. Ndikumva gahanga kawe nakamena. Umve. Sorry about Justin. Umbabarire ku byabaye kuri Justin wapfuye. They acted like it was no big deal. Who? The police. Abapolisi bari bari. And focus on yourself. Barawibitaho. It's obvious they thought his boss had something to do with it. Abapolisi bavugaga turi amuhungu imbere yaragiye guhura na boss we ni ushobora kuba bifite mu ruhare. I am sure they'll figure it out. Baraza kumenya ikijya mbere abapolisi. No, I need to find out. Oya ahubwo ngenda aza kumenya icyabaye kuri Justin ni igiki. Umukobwa arashaka kukifatiramo. Amenye n'iki cyabaye kuri sheri we. I'm gonna find the fuckers who did this. Ndaza kumenya ninde wishuriye mugabo. You are never ever going to get better. Ntabwo uri buze koroherwa ariko. Fuck. You're going to kill somebody. Yeah, you're fucking right. Ushobora kuza kwica umuntu nishake mwice. Look, some people cry, some people drink, some people write shit poetry. I hurt people. Abantu barakaye bandika imivugo bakumva indirimbo bakagira ibintu bajyamo bahugiramo ariko ngiyo ndakaye nica abantu. Umukobwa ararakaye. Bimeze bite? Akaye nkwa shoti y'uru. Muri filime. Umukobwa ararakaye. Ibintu bigize international. Ndashaka kumenya ninde wanyiciye umugabo. Mungu bari barahuye rimwe kabiri ayisaba umugabo we. Ndashaka kumenya ninde wanyiciye sheri. Revime. Hi, Detective Vickers. Detective Vickers. I need to talk to you. Nkeneye kuvugana nawe. More information, but I'm scared. Hari amakuru namenye ya rwarupfu rwa Justin kandi mfite ubwoba. Mwasi wanje. We'll be right there. Ni uri. Turaje. Dore ngo baragiye umukobwa arabahamagaye. Kora amakuru yamenye. Ibyerekeranye na rwarupfu rwa wa musheri we. Abapolisi bagisohoka muri office. Yahise yinjira kumbe yagira ngo bahaguruke muri office yinjiremo. Ahitaza hano. Hano hari amadosiye bari abapolisi bahasize. Iyo film. Hano ahita kura ikarita y'umupolisi ukora hano. Umukobwa yinjira abapolisi bakorera. Hey, ahita yinjira mu indani. Urebe film. Urebe aza hano. Kumbe disi yagezeho bubika ibimenyetso. Iyi ni ishati uriya mugabo yari yambaye irimo impumuro ye parufe ye za parufe nitera zihenze. Arazihumuriza sha. Kuri bano harimo telefone ya sheri we. Iyo telefone ya sheri we wapfuye arabanza arayitwara. Yibye ibimenyetso bya RIB. RIB biri buze gukoresha. Umukobwa yibye ibimenyetso bya RIB. Ndagira ngo ukurikire filime. Kira ni ikindi cyaha. Yibye ibimenyetso polisi yari gore ikora iperereza. Iperereza arashaka kurishyira mu biganza bye. Aba ari byikurikiranira. Katururi. Urebe. Aza hano. Yaje hano. Refilime. Minyeri mu rugo rwa sheri we wapfuye. Uwo yitaye nakuye nta rubwo ari mwita sheri. Umugabo we wagira ngo arimaze nk'imyaka 20 babana. Kubera urukundo yari yamukunze n'umuntu waje mu buzima bwahindura ubuzima bwe mu masaha make. Burarega ubuzima bw'umuntu kubuhindura ntago bisaba umuntu kura muri firigo abonamo n'ifi disi. Ifi umugabo yari yateguye kumugaburira wibuke yari amwe ngo n'injono ndagutekera gafi. Ifi ni firiti kugihe. Katurure. Hello? Hello? Hi, Lindy. Bitarenze. Vickers. We need Detective Vickers. Lindy. Detective. Detective. You're angry, right? Warakaye senya? Stealing evidence. Kuki wibye ibimenyetso? I want to find out what happened. Kuko nshaka kumenya icyabaye. Ako nakazi kanje. Huh? How's that going for you? Ibyo rero bigufasha iki? Tonight, What? my partner wants to bring you Twamenya uri umwunganizi wanjye aje gufata. And robbery and probably a whole bunch Turagushinja icyaha cyo kwinjira kuri polisi ukiba ibimenyetso. Ni icyaha gikomeye cyane. come in on your own and clear up this misunderstanding. without all the, jail. She's on her way up now. Balls, where are you? Parked up. Uri he? She's not gonna shoot. Umwunganizi wanjye araza kukurasa tarajya kure. Fire! Hey! Yes, you might. So here's what's gonna happen. You're gonna put your arms over your head. I'm gonna cuff you. Amaboko ku mutwe cyangwa nkurase. And I'm gonna book you. What have I other plans? Mfite ibipanga. Shoot you. Ndakurasa. Then waste a bunch of time writing up a report instead of hunting down your boyfriend's killer. Wasn't actually my boyfriend yet. Uriya yarishe ntabwo yarakabaye sheri wanjye. Urebe baramufashe. Dating in the city. Bamusanze mu rugo rwa muhungu wapfuye. Finally find a good man, and boom,
2 bullets. ahubwo wa mukobwa niwe dutangiye no gukeka ko ushobora kuba wishira mugabo nimba mwamenyanye n'umuhungu washira iminsi 2 akahita apfa. Fucking kidding me. Give me the phone. Mireza iyo telefone. Mireza. Rebe. Arayimusunikira. N'umupolisi baragafasha k'ibyo bimenyetso. Please don't tell me you just called this murder Utambwira ko wavuga n'umukobwa dukeka ubwicanye hasi. Rebe. Rebe. Babarira uyu munsi wa mbere mubi. Naga ari cyo wamwishe kari kurenga. Gaco gasotse mu rugo rw'umuhungu bakundanaga. Ko bakundanye ijoro rimwe. Rebe filime. Kazano gafite urufunguzo ni ku ntacyo yura mugabo bakundanaga. Kinjira mu modoka ye. Wa muhungu bakundanaga. Modoka yasize. Za modoka nziza kuyatsa biramucanga. To, kwagakura amashyiramo. Remembering how to drive stick. To, kwabwa yatsa imodoka. Bimeze biti. Wa kigorkiwe. Rebe. Shit, I knew that sound. Icyo jwi ni ryiki? Clearance is exotic spider. Iyo ni McLaren Tima 6,000 Spider. Bwoko bw'iriya modoka. Rebe. Iriya modoka irihuta cyane. Still on the phone with that kooky cunt. Gutomagara umukobwa nk'uriya uzi ko turi kumukeka. Bakiraho modoka icaho. Hey! Rebe filime. Barakurikira. Bimeze biti. Umukobwa iperereza rishyize mu biganza bye. Arashaka kumenya bimeze biti. Concentrate, you keep bickering. Do! Bari kuri telefone kandi bari no kuvuga n'umukobwa katanu. Shaka kumenya ninde wamwicishiriwe. Umugabo yari amaze kurana wakakwinda. Utarajya kure. Rebe. Parikan. Sike. Yo. I'm starting to get the hang of the stick shit. Rebe. Yo. Kobwa, zinga imodoka, izi modoka ni zimwe nziza wowe. Polisi barasiga. Stay on the phone. I'm trying to help you. Mukoguma kuri telefone twigereza gufasha. I would have to concentrate now, so it's been really nice catching up. Ahubwo byari byiza guhura namwe reka mbakupe muri gutuma nikosantara. You're on your own. Nungupa uraza kuri ku giti cyawe wenyine ntabwo ndibugufasha. Rebe, kobwa arakomeza yitwa Lindi. Sike, polisi barakurikira. Yo. Bari kuri telefone, bose bari kuvugira, umwe ari kuvugira kuri P37, umugabo ari kuvugira uyu mupolisi kuri S17. Yose ni amatelefone meza agezweho muri Kigali ndetse ya Itel. For yourself. Yo. Rebe, umugi. Yo. Kobwa afite za modoka nziza n'imodoka yasizwe na sheri we. Twamwita sheri we. Twabonye ko nta minsi 2 bari bahuye. Inshuro 2. Yo. Aramukurikira. Ibi filime. Arashaka kumenya ninde wanyiciye sheri. Siko kagira umujinya. Buryo kakuzemo. Katorori. Yo. Umugi. Rebe. Don't bitch, I mean that thing. No. Acha sanse nike umupolisi akurikiye umugezi wa nabi. Uyu mukobwa n'umupolisi aciye sanse nike. Mukobwa yanga kuva mu nzira tugongane. Rebe. Polisi bimucanza ava mu nzira. Ari sanse nike. Manuka. Polisi babiri barasigara. We n'umusazi. Shaka kumenya ninde wamwiciye umugabo. Musore bamuzi izina rimwe yitwa Justin. Ayandi makuru amufiteho. Ikindi azi ngo yarafite umugabo ngo boss we ngumwe ngo yitwa Barry. Turi modoka y'umusore nzimwe bafungura bajyana hejuru. Karamu zatumbona mu minsi iri imbere nimukomeza kuma amafaranga ikibazo muringona muyatanga kini. Yesa zakunino. Telefone hano yizanye ni hehe? Ni muri new species. Kwa Kiza ari ku iposta. Yesa zana ya telefone. Rebe. Kugera no kumbe muri new species Kiza bari kwikinira ama video game na genge ye. Who's in charge now? Ninde uyoboye hano? I'm the man. Ninjiye Kiza manager. If you're the manager then, Nimba ariwe Kiza rero. person I want to talk to. I need someone who actually knows what they're doing. Nyene umuntu uzi ibyo akora. You've got in this. Umuntu w'umuhanga mu byo guhakinga kinjira muri telefone aba yagurisha akamenya nibiki birimo. Uwo bamwita Andy ninde? Kiza yisa murangira witwa Andy. Ni muri new species.
asanga udukoresho tw'ubwenge turiya twose muba mukeneye urebe kumbe dore andi n'akana gakobwa wibagiye password se oya It's more the man I loved was murdered and I ni umugabo nakundaga wapfuye been able to track down the bag. nibye telefone ya polisi ndayizana ngo nkurikirane menye uwamwishe nanjye mwice Cool. urabizi ibyo bintu biri cool n'akana gakobwa kari hano kahita kinjira muri telefone rebe And we're in. telefone twagizemo indani Obviously. wakana uragahanga biragaragara ariko History. This must be a burner. Your boyfriend a drug dealer? none se shiriwe ko yakoreshaga telefone za banane za telefone bagira ngo polisi idakurura yacuruzaga ibiyobyabwenge simbizi Right. rebe I don't. Did your mouth just fart, Doug? uyatuka cyiza igitutsi ntasobanura n'akana k'agakobwa The last 7 calls came from an abandoned building downtown. nimero 7 zamuhamagaye zose zamuhamagaye zavaga mu nyubako imwe Not sure. iyo nyubako yitwa ngo iki rebe mwana arakurano Barry Kasparsky. uwamuhamagaye yitwa Barry Kasparsky kandi batubwiye ko ari we boss uriya mugabo uyu mugabo ngahigwa na polisi witwa Barry That's the guy. uyu niwe muntu uheruka guhamagara sheri wawe ndakwishyura ngahe Me, you can't afford me. muko ntago wabona amafaranga unyishyuye akana gato k'agahaka amusigira ku ntaki ya modoka nimba atabona yamwishyuye yamusigiye ya modoka ahita avayo bamenye inyubako ituyemo umugabo witwa ngo Barry Kasparsky ngo niwe bagiye kureba urebe ngo Barry Kasparsky ngo niwe wari boss uriya mugabo niwe uheruka no guhamagara sheri w'uyu mukobwa asaza kumureba aho yaje kumureba hari ababonsa ubwo ni ya ntare baba bonsa usanga nyine ntari biryabo yo baharinda rebe nakurino gerano hari intambara rebe dore intambara kumbe hano hanaje kurebera haba imirwano akobwa kavayo rebe filime hano abantu bari babashese bari mu mirwano ya mikino ibitemewe na leta ibera ahantu utamenya bari mu mirwano kandi umukobwa aje gushaka witwa Barry igisaza basore ibyo muri kurwanira byose nimwabiganiraho ni amafaranga twe tuba twashese Is it too late to put dollar on the other one just because hari ikibazo se ngusheteye you left when you hook? niba ikibi cya Barry Are you Barry? niwe bita Barry So, just you seem like. ndabona asa nkaho ari we Barry So, What do you want? urashaka iki well, I wanted to pick your brains about the phone calls you have with the accountant that works for you. ndashaka kubaza nimba ari umu accountant uzi muherutse kwica Cop. uri umupolisi uri FBI ndasheri we Say girlfriend. njye ndisheri we Down like 2 dates. twasohokanye nka kabiri I thought I was crossing fingers. mbona ko ari umuntu tugiye guhuza But you know who did. Probably. Well, amazing. I mean, that saves me a massive headache, Barry. n'abara Barry mukira I didn't say I'd tell you. ntabwo nakubwiye ko ndi bukubwira uwo muntu nimba muzi Face stomping, bone breaking. uraza gutuma nkwica nutambwira uwo mu accountant nimba mwaramwishe I tell you what. mubwire How about I beat 3 of your best guys? ninkubita abasore bawe batatu The name. urambwira izina ry'uwishe uwo mu accountant sheri wanjye yita kuri uyu bagabo batatu uyu mukobwa bakubite namara kubakubita ngo baraza kumubwira ngo wishe nde sheri we He challenges me. njye nkunda abagabo bashaka guhangana nanjye Okay, so what are the like rules? amategeko ni ayahe nta mategeko hano tugira mu rwane nkaho nta tegeko rihari rebe All right. sawa biti rimwe hasi gikobwa aramucira rebe rimwe uramenye iki gikobwa ni igisazi ntabwo bakigira urebe filime niyo nambara jya ku bagabo kuramenye uyu mukobwa ni umusazi yaratojwe yagiye no mu gisirikare ni umusazi mugeri hasi yo uwo ni Madiba abasazi Madiba na Kada rebe fata umukobwa hano rebe jewe amukura amayerena yari ari ku moko kigabo jewe Lucky guess. ya hasi mutwe Madiba ibyo bamukoreye Fight's over. imirwano irarangiye umukobwa yishe abantu batatu Everybody out. abandi mwese muri hano musohoke Give me a bigger Adam's apple. Baby. You're really working for me. ya umukobwa arashaka kumenya ninde wamwiciye sheri bidatinze bahise bavayo reba filime
zakurino batangira kunywa ku rwunge. Bit parched after that. A1 nari nkeneye urwunge banteye icyaka. Okay, you were going to tell me who killed Justin. Mbwira ninde wishe Justin. Bumve. Those men back there. Bari abagabo bari hera twasize. They work for. Barankorera. They respect me. Baranyubaha. They pay tribute. Bakampa n'icyubahiro kirenze. Because they know that I am a man of my. Impamvu bankorera bakanyubaha nuko bazi ko ndinda ijambo ryanjye. This like this. Ariko ngiye kukubwira ibanga ntuzarivuge. Because the truth is. Ukuri ni. All that I have is because of one thing and one thing only. Ikintu ngenderaho ni kimwe. That I have never been a man. Ntago ndi umugabo uvuga ijambo ngo ndisohoze mbabeshya. Umbaho rero nawe nakubeshye ko nzuwishe sheri wawe ariko ntawe nzi. Ndagiye. Umukobwa mutunga imbunda. What is it about gross old man? Ariko ibisaza gute musuzugura abakobwa bakiri bato. Reba! Saza! Cyanze kumubwira aragikurura. Arakubita. Interesting ball color. Beke intoryi ziri hano. What are we calling that? Ox blood? Tuzite gute ox blood? Just like a woman. Straight for the nuts. Kuki abagore ariko mukunda intoryi? Although evolution hasn't really been kind to you guys putting me on. Nabizi ndagukubita amashanyarazi ku ntoryi urambwira. Come by a flick. Intoryi na amavi hari hasi nyine iki niki. I don't know. Ntago nzi wamwishe. Kubita amashanyarazi hano. Gareth Pfizer. He's my boss. Yego niwe boss You wanjye. kill his accountant. Kuki yishe accountant wanjye? He was skimming the books. Hari wabona hari ibitabo. And the government. Yaratangiye kwinjiramo bye. Go after fire. Akaba yabijyana nanone kumuteza leta kubera umugabo akora ibitemewe n'amategeko uko yari accountant we. Exactly that stupid. Kubita amashanyarazi. Rebe. Yo. Gusa menya undi muntu wishe sheri we witwa Gareth Pfizer. Ubwo niwe agiye kujya kureba. Tuveri. Uyari mu bitaro hano. Background check came in. Bano bibuke bakoze impanuka. She's got a history of violence. Wa mukobwa namukoze iperereza. That's men. Yagiye akubita abantu akabatoteza. History too. Classified type shit. Akazi yagiye akora ntabwo kanditswe mu madosiye ye. Issue. Gusa ngo afite ikibazo cy'umujinya. Still don't think she's the type to blow her boyfriend's head off. Uyu mukobwa bivuze ngo ni ba bantu usanga barisha abasheri babo. She got a short fuse, doesn't make her a murderer. Uriya mukobwa kuba arakazwa n'ubusa ntabwo bimukira umwicanyi ariko. Times common sense trumps protocol. Hari igihe umuntu aba afite umujinya mwinshi ariko nawe afite amahame agendera atapfa kwica umuntu. Hey, what am I supposed to eat? Ariko uyu munsi nari kurya iki? See what I can swipe from the gunshot victim next door. Always taking such good care of me. Thank you, partner. Urakoze buri gihe unyitaho umwunganizi n'umukobwa. Yakomeje kwiga ku mukobwa. Areba ibye ni ibiki. Oh, allergic to latex. Kumba kiri hano hari umwinjiranye. Wow. Umukobwa yinjiye hano. Urebe kamusanze kwa muganga n'umupolisi. Bother. I'll run away and you'll get yourself all... Mu kanya ndaba ngiye kubaza utubazo duke. Here, I did get a bouquet, but I gave it to this woman in the Nari elevator. nakuzana indabyo nyinshi ariko hari uwo twari muri lift muri esanseri. Something horrible. Couldn't stop crying. It was really... Mbonye ari kurira cyane ndazimuha ngo usigarize ururabo rumwe. Wanted to say thank you for warning me. I wasn't warning you. I was giving you a Kandi nishobora gushimira ko wamburiye uriya mugore ngaje kumfata. I found out who killed Justin. Namenye wishe Justin. Who? Ninde? Gareth Pfizer. Yitwa Gareth Pfizer. Uve. You got any proof? Ufite ikimenyetso? Obviously not the sort of person who gives... Oya nta kimenyetso mfite. What do you know about Uwo him? mugabo muzi ikiga polisi. Billionaire recluse. Uwo mugabo afite za miliyari ze n'umukire. Pies. Akora ibikorwa byinshi nta muntu ukimukoraho. I touched him. Njye ndaza kumukoraho. Cyane. And a lot, and not in a way he's going to enjoy. Kandi uburyo ndi umukuru ntabwo ari buze kubyishimira. Find him. Ndamukura he. Why are you doing this? Kuki uri gukora ibi? Is this Justin really worth you risking your life? Ese uwo mugabo Justin birakwiye ko watanga ubuzima bwawe kubera we? Know him. I didn't know half this shit he was caught up Uwo in. mugabo ntabwo muzi Justin wapfuye sheri wanjye ariko nanone nabonye atari umuntu mubi. Nobody does. Well, no, but most people make me want to run away screaming or snap their fingers off. He was... Hari abantu bagumye bashaka gutuma abandi bantu bata umutwe, abo bantu nkwiye kubahana. Sasa umukobwa arashaka kumenya baramubwiye ati umugabo uri guhiga wishe sheri wawe. Witwa Gareth Pfizer. Ni umugabo ufite za miliyari ze. Nta muntu ucyumukoraho ibikorwa byose yakora ari abantu bitwa ngo ni indakoreka. Abari muri Imperial Tower. Uwo mugabo ngatuye mu nzu bakubita ngo ni Imperial Tower. You're not in a great position to stop me, are you? Ariko ntabwo ari byose icyo ntabwo ari kwamagana. Yakiva inyuma mukubita ikintu cy'inkokora. Umukobwa gacisheni. Amenya ahantu umugabo ari. Ari muri Imperial Tower. Bimeze bite umukobwa gacisheni. Dore ngo wafa to mu bitaro. Rebe. Hey, mu bitaro. Yakurikiwe. Bimeze bite. Aravuze ati umuntu wishe sheri wanjye twarembuza umuntu mubi wamwisha akwiye kubiryozwa. Kuriya mugabo ntabwo yari umwana mubi. Bimeze bite. Katorori. Yeah. Urebe filime. Yeah.
urebe hey. Hey. Kobwa afunga hano acisheni bimeze bite badanangiye kugera hano urebe mu bitaro we ni umusazi yifitiye ikibazo yakuranye arabanza afunga hano aho yisanze muri materinite hamwe bashyira uduhinja twavutse duto tw'iminsi hajya so bita muri materinite niho yisanze aho ugasanga akana gakuza ari akaninja kumbe kakivuka kahuye n'isadunda nk'iri gusa umwana wakuze ari isadunda kubera yahuye n'isadunda nk'iri rikamukoraho batangira kurira ziba uyu mugore agira amahane ku buryo akana gashobora no kurira akagakubita inki ziba umve ziba warwavumba we nyumvira umukobwa uri hano nikavuze ntago ndi kumuhimbira kagira umujinya kandi uyu mwana umwe arize bakoranaho bose baririra icyarimwe bakoranaho wagira ngo bararepese minja zose itangira kurira wagira umukobwa atangiye kurakara yikubita amashanyarazi ngo buno buhinja atabutera inkonje yikubise amashanyarazi kuko arakaye yabutera inki ibi byana bitaziba kazamo ruva uri ruva uri tuhumeke ikindi sindi bugisobanure ntunahumekire hasi ndakurasa Put the gun down. kiri mu nda hasi Because I want you to be ready. Ready for what? This. urebe hey nutinyuke Seriously? Trust you. anagagahinja urebe kugira ngo batamurasa yakanagiye umupolisi polisi kumutunga imbunda arabirika agasani aryamisha akana kobwa shesheni yarakurikira umukobwa ni umusazi yeah. urebe hakunino dore inyubakajeho bayita Imperial Tower ngo niho uwo mugabo atuye uwo mugabo ngo nta muntu umukoraho hari abantu bitwa indakoreka biba byaraciyemo dore umuntu wahura nawe wa mbere winjiye muri iyo nyubako filime Can I help you? nagufasha Faisal. Gareth Faisal There's no one here by that night. Okay. nta gahunda ariko mwari mufitanye Not less painful for you if you just point. nutareka ngo mure nawe uraza guhura n'uburibwe bwinshi Can I be of assistance? uwo mukobwa twamufashara Delacroix, this Mr. Delacroix uyu mugore is asking for a Mr. Faisal. ari kubaza ngo Mr. Faisal She threatened. nanjye nteye ubwoba You're fired. ndakwirukanye For what? nziriki Your tone. Miss? uburyo uri kuvugamo madame Right this way. ca hakuno natatu kwereke Faisal ushaka ngiye guhura n'ingagari uyu baramwirukanye uriya mugabo yari ikigoryi uvuga kobwa undi mugabo bahuye wamwita Mr. Delacroix avayo yo binjira hano filime That's strange. I would have thought the big cheese would be on the top floor. ko turi kumanuka hasi nari nzi ko abakire baba bari kuri nivo yo hejuru n'ubundi boss ari kuri nivo yo hejuru umukobwa w'umuntu uri muri basement yagasani bamukomye akantu kanguka ari hano baby Clean blow to my brachial plexus nerve group. Good one. buryo ubise mu mugongo ntago ari byiza hari ibitsinga bamukuyeho You must be security. niwe ushinzwe umutekano hano Unless this is some really fucked up date. Hit up, and you are? I'm about to pee my pants. mbese ndi kumva nshaka kwinyarira We're here. nanyweye Red Bull The zirindwi drain in the floors for. ko hano hantu se harimo nanone imiferege Yeah, it's a really bad idea to take those. I need them. ibyo bintu wanguyeho ni bibi cyane bamukuye ibyo bitsinga Hard. mfite umutima ufite ikibazo niyo mpamvu nambara ibyo bitsinga ubu ni ibyanjye Why are you here? kubera icyo uri I hano need to see your boss. nkeneye kubona boss wawe
He killed Justin. Boss yishe Justin. Who? His accountant. Justin ndi yari accountant. Why would he have killed your Kubera Justin? iki se yaba yarishe Justin? Boring, everyday bean counter who's Hari cooking the books for nyine shit yaba yaramubangamiye kuko Justin yari abangamye. and tossed in a dumpster. Sounds like he Ka mwaramwishe ngo bamushukunye muri puberi. seemed like a solid lead. Rero nabashije amakuru banyubara kurimo. Barry told me. Bari niwe wambwiye ngo ni hano. Are you a relation of the deceased? Wapfuye mufitanye isano. No, I was. Nyine No, we were. nyine wapfuye. See, Ndabyumva. no, nor do I desire to. I'm going to give you a chance to vacate. Ngiye kuguha amahirwe yanyu musohoke muri iyi nzu yacu mu mahoro. Don't. Nintasohoka You will find out what the drainage system is. nudasohoka uraza kumenya iyo miyoboro ya rigori iri hasi aho ngaho wicaye ikisobanuye. Bagiye ngo kumuha amahirwe yanyu musohoke hano. Bebe umukobwa baramwambitse bahita bamutegera n'imodoka bamuha n'umushoferi ave hano areka guteza akavuyo mu nzu y'umukire. Abagabo bubatse amataje yabo kazuzanyemo akavuyo. Bebe yeah. My vest. My vest. Nkeneye veste yanjye, nkeneye kaka veste ke yari yambaye bagasigaranye kamwe nyine gatuma atarakara bagasigaranye. Urebe uyu dore inzira baca muri filime yo muri ya nyubako kumbe muri iyo nzu tu ako nino hari ubusiritse ku migozi ku bamumanuye nyagasani ni igisazi uzi hari ibyo baje kumucumuraho hano ubusaza. Apologies for the disturbance. utabarire kuba tukubangamiye. Visitor, a woman. hari umushyitsi waje w'umugore She's peculiar. gusa uwo mugore ntabwo yari asanzwe mfite kuva muri iyi modoka. Can you let me out? wareka agasohoka muri modoka nta nubwo yambaye bya bitsinga bituma atarakara. Seem overly familiar, but I gotta take you home. adabambwiye ngo nkugeze iwanyu dekura. Asking about an accountant. yaje abazanga iby'umu accountant. A concern? Let me out of the car. reka nsohoke wa musaza we. Let me. ararakara gufatira igisasu kinano kimutwaye. Aware of her presence here, so I opted to let her go. But enough of a concern to bother me with. umukobwa ubwo nazakomeza akaza kutubangamira. igisaza kiramwongera icyo bita ariyo wa mukire batubwiraga yanga gari. imodoka yaparitse hano nabi. I'm sorry. I'm sorry. Bebe umukobwa fayo. More light. An unknown variant. You know, uwo mukobwa ariko nabonye nta kibazo yateza. like, abo bantu bita ngo nta kibazo bateza deal with her. nibo bagiteza ahubwo mumukure mu nzira mumwiteho. umusaza atanze itegeko ati abo bantu batangira kumenyera bazi iwanjye mumwice. Bebe abantu barahumuye. Oh, fuck. umugabo gutaye yasanze umukobwa hano ni muganga we. Lost my device. ya device yanjye nayibuze. Do you really need it? Please. nkeneye indi. umukobwa kandi iyo yibuze aba afite umujinya. What happened to the lamp? itara ryabaye iki? Figured if things got really bad, I can bite down on both ends. Don't do that. umukobwa yari yazimije itara avuga ati nibiza gukomera ndaza kwikubita amashanyarazi ku munwa. we mbabarire fata kagira umujinya gakeneye bya bintu kambara nyine. Be old Yeller. Yeah, it's a classic. Filime yitwa Odiero yiziye ni iya kera. How it ends. So if I try anything, kill me. ningira icyo ngerageza uze kundasa. umukobwa kubera makeup bisiga ari kurira ukabona ari kurira ibintu bisa nk'icyatsi nk'umuhondo kumbe ni amarira buriya nyine yahuye na bya makeup byabo no mu ngoyi baba basizemo ibintu by'imikara. But I can promise more innocent people won't get hurt along the way. ndagusezeranya ko ndi bwice umuntu wanyicesheri ariko abandi bantu badafite icyo bahuriyeho nacyo ntabwo ndi bubice. mu nzira yo kugira ngo agere ku Chinese food. ibyo ibiryo by'abashinwa. Kung Pao chicken and sweet and sour. iyi nkoko bayita Kung Pao chan ni inkoko y'abashinwa. You should eat something. kiri cyurya. Don't touch the shrimp fried rice. gusa umuceri ku ruhande ntuwukoreho uwo ni uwanjye. hanyumva uyu ni muganga we
reka ngushakire irindi kota agiye kumukora kandi kaveste kazajya kamukubita amashanyarazi umukobwa yicaye rebe ibyo byarabaye bukeye bwawe mu gitondo cya kare umukobwa yabyukiye kugera niwe iyo afunze umuryango cyangwa umuryango iyo bakubise ya nimero 9 irikubita yahise yanga guca ku muryango aca mu idirishya aketse ko wari wamwinjiriye mu nzu kugera ku muryango iwe bari bamuteze iki igisasu wamukire yatanze itegeko ngo uyu mukobwa bamwice yageze nasanga bari bamuteze igisasu uyu mukobwa asa ku gisasu bari bamuteze uriya musaza yavuze ngo uyu mukobwa bamwice abantu bamenyera ingagari baza mu rugo rwayo bakwiye gupfa singa abantu baza kunsura batampamagaye rebe umukobwa icyo yakoze yasije kuri cya gisasu atangira kugitegura akinjiramo akanda kandi ibyo akanda ne filime witonze bimeze bite akanda kandi ibyo akanda hano rebe arangije afungura na gaze irazamuka urebe agufatira aluminium ayishyira muri ki muri micro onde iyo ushyize aluminium muri micro onde ugacanira biraturika uzabigerageze nk'iyo ariko ubwo ndabwira abantu bakuru abana ntimuzabikore ahitazana wa mupolisi I'm hiding from the beat cops down the street. What are you doing? Is sitting outside. Jedi kwisha polisi ubwo urakurikirana. Foreplay. Are you wearing my knickers? I'm doing my job. Ni ukora akazi kanjye. See, we've taken down another major drug kingpin. Nawe utangiye kugicuruza ibiyobyabwenge ubinyujije mu bana se ko wagendanye umwana. Setting the class pet free. Umwana ari mukuye ku ishuri. Hamster. Rabbit. Hey, listen to me. Nyumva. Pretty nasty guys in the hospital, you know, and their description of the deranged psycho who put them there matches you. What? Wafashe umugabo bandura kubita umujyana mu bitaro kandi biravuga ko umuntu wamukubise ari wewe. Around with me, Lindy. Lindy. Okay, but not now. I need you to look after this. Ndagira ukano kantu kiteho. Something evidence for you. I'm not asking you to. Look, I'm giving you the dikugiriza ko amahirwe. Fan here. Kuza tugufunge. Just not yet. Ndaza kuza mu mfunga ariko igihe ntago kiragera. Mate, Faisal's not some dickbag gangster, okay? He's gonna be looking for you and he's gonna kill you. Uriya musaza uri kumenyera w'umukire Faisal ntago ari yari yamabanda asanzwe aciriritse ni umuntu byonyine kujya kumushaka babikwicira. No. Tarakore pingumva. Bad idea. I've got this condition, okay? It makes me snap. I can't control it. Mfite umujinya mwinshi muri kano kanya nabashaka kontora nushaka kunyambika amapingu. Electric shock. Kano kantu ubona nkanda nagatuma kangubita amashanyarazi sindakare. Sinshaka kukubabaza cyangwa undi wari wese. I don't think it hurt me. Kina guhindukiriza ko wambabaza. Oya. Would you leave me on my own with him? Kuburyo wansigira n'umwana se? Yeah. Yego. I don't think you'd hurt him either. Kuko uyu mwana nkeka ko nawe utamubabaza. Umukobwa yongeye kubona undi muntu mwizera w'umupolisi. Feel like. Wumva umeze uti? Umugabo ahisha amapingu. Come on. Sawa. Muri. Here. Kora hano. Umve. Kubita amashanyarazi umugabo arikanga. Umukobwa ari kumubwira ari gushaka kumwumvisha ubuzima bayeho. Okay, you know what that tells me? Way more screwed up than you thought. Ye narangiritse kubusha kubitekereza. Ibaza ariko umuntu ugenda yishukubita amashanyarazi kugira ngo atarakara. Bivuze ngo byibura buri nyuma y'umuntu umwe ararakara ku buryo yakwica umuntu. Mbega bisaba agende kubita amashanyarazi. Ngiye kukorohereza. I treat you different because you are different. Gufata nk'umuntu utandukanye uko nawe utandukanye. Yo polisi. Bayikal. Kiraho yanyubako y'umukobwa iraturika. Ukere yafunguye gaze harimo igisasu. He's looking for me now. Ubu nta muntu uzongera kuza kumira inzu yanjye iraturitse. Umukobwa yitacaho. Ayitacaho. What's that? Baby. Dad? Papa, biriya ni ibiki? Yo, baje kuzimya bazimya. Umukobwa yakamije arashaka icyo gisaza amenye ko aricyo cyamwiciye sheri. Byose bisobanuke. Katururi. Lindy, listen to me. Lindy nagira ngo nyumve. Umva muri kano kanya ndahuze. Sinshaka ko dukina imikino. Ndikiro gushakisha ushe Justin. Icyo ushoboye ndakiza. Nabisomye mu madosiye yawe. Jewe nyawe ntago bansoma mu bitabo rero muri zira database zanyu wapi. Sinshaka kukubona wapfuye. Does that mean you're going to go in and arrest Faisal? None se uraza kumfasha dushaka kwitwa Faisal tumufunge? Yeah, thought not. Bivuze ngo ntacyo wamfasha n'ubundi. Rebe. Umukobwa agarutse kuri ya nyubako.
abana ari kwitabira telefone nawe nyagasani uyu mukobwa ni umusazi ntabwo bagira yuriye etaje ya nivo nk'ijana kari kuyurira nta migozi ntacyo uyu mukobwa ni umusazi nyagasani yuriye etaje ya wa mukire ashaka umukire ahubwo rubanda baranatinyuka dore umukobwa ari kurira we dore ahantu kari kurira dore ahantu kari kurira ndebere filime kageze hano hejuru sice yasanze bamutegereje inzu z'abakire nk'aba nanjye narizeraga kuza guhura nawe uyu munsi inzu z'abakire nk'aba kamera ziba zihari iki n'iki dore ingagari ni umusaza w'umukire karafashwe yarahumuye nimba ingagari nuko nzajya mbigenza kuza kundeba tutavuganye mpita mbabwira ntimumurase ibyo byonyine buri umuntu uza kukureba mutavuganye rigasaba agenzwa n'iki ko ari igihe yaba azi no kukurangiza uza ku muko umeze nk'ibi byo kurya ndi kurya n'ibira bya robusta n'ibiboro bajya barya byenda kumera nk'ibifite forume abantu ntabwo bajya bimenya ko robusta burya iyo yinjiyemo yenda kumera nk'ibinyenzi robusta ngo yenda kumera nka cockroach ariko bifite n'ukuntu n'ubundi bitirebye byose ni bibi byose bifite ubuguru umeze nk'ubujombye wo mu mpande n'inyama zaryo ziryoha kimwe umugabo umenyereye robusta akarya n'ibinyenzi cockroach ariko biriya binyenzi biba bifitemo amarozi muri by'uburozi byose ni bibi kimwe nawe umeze nk'ibyo binyenzi mwese muri babi wa mukobwa uri ikinyabuzima kidasanzwe wumve sinzi ubuhe bwoko bw'ikinyenzi uri cyo ariko nawe uri cyo njyewe n'umuntu mfura hari ikintu twemeranyaho bambwiye ngo waje kunyica ariko umaze ibintu by'umuntu ngo w'umu accountant w'umukontabure nishe ni sheri wawe twari tutaramenya neza nimba ari sheri wanjye ariko yari umuntu udasanzwe wa mukobwa rero njyewe nica abantu benshi kandi abenshi muri bo bari abakontabure biragoye ko namenya umukontabure nishe mufite mukundana umbabarire nimba mu bakontabure nishe harimo na sheri wawe ariko ntago muzi nishe abakontabure benshi ibintu bya bisaza usanga ku cyumweru byica abantu nk'ijana niba umuntu uvuga ngo roke ngo hari umuntu wahemukiye buri munsi mpemukira abantu buri munsi ngahemukira abandi gusa namenye umuntu uvuga nahemukiye arinde none abo nteganya guhemukira nibo benshi ni nk'iki gisaza nyine ndabikundiye abantu bari kuvuga ngo ndi umuntu mubi ngo ndahemuka mba numva biryoshye nyine bituma abantu bantinya mukomereza kuruke ni umuhemu ntago yakini ibyo bintu ndabikunda kuko hari ukuntu abantu bari bamaze kujya bamenyera ngo kuko ndi umwana mwiza ariko basigaye bantinya na Jay-Z bajyaga bavuga ngo ni Illuminati ngo ni shitani tukamutinya tangire mujye mumvuga nawe muvuga ubugome bwanjye cookie and juice mugabo yaje yakorera nta ji mufite hano se irahari ariko si yawe kagakobwa karanamenyera ese niwe bategetse ngo ukuri imbarutso wishe Justin ntabwo ari njye wamwishe ariko mba nifuza ko yakabaye ari njye wamwishe kobwa bamukubise bakaraze ibyuma icara utuze muri kunkora ibiki amaraso batangiye kuyamukamura exsanguination uzi icyo ari cyo ntibisobanuye gukuramo umuntu amaraso mpaka apfuye agasani exsanguination niba gukora kobwa rarakara urabe cyawe umukobwa yarakaye afite n'ibibaraga barabitubwiye nambara filime do nyuru urabe nimwe hasi niga gakobwa yo kobwa barakamani kuno mugabo ibyo akora arabizi punch igipfunsi rimwe uramenye umugabo bakubise umugeri w'ingusho jyewe mu rutirigongo turashize umukobwa ntasanzwe nshaka kumenya uwishe sheri we w'umunsi umwe ariko hari abahungu bazi gukomfirima guhura n'umukobwa umunsi umwe umukobwa akagukunda kuri uru rwego ku buryo yajya no kwica abantu kubera wowe nyamara hari abahungu bazi gutegura hari abahungu wagira ngo bwombo bayize superiyeri we
kuko rero ubwombo ni urukundo wagira ngo urukundo barusanze rero kandi barugira international utana n'umukobwa arimo akaba yatavuga ati njye ahubwo nzica n'abantu bazamuvugaho do jawe do punch jawe do kwabwira hano rwanye cyane wibuke ibi bintu mwana ya ibyo yakuriyemo ngiye no mu gisirikare mfite umwitozo mfite n'ibibaraga bagiye bamutera ibiti byinshi cyane kobwa ntasanzwe rebe yewe do muretse tano yewe do filime yewe hasi rebe amwitendekaho karamunaga karamuzinga gasani ahubwo rubanda baranatinyuka yewe ahita ahekaga agahiga ke fatira agahiga ahita cana hano hantu arahazi bigeze kwa munyuza rimwe muri esanseri ajye kureba icyo gisaza cyamaze abantu yo zamukana kubwa yashanu bebe film ukobwa kugira hano aho wa musaza bari bosi urebe filime yasanze wa musaza yapfuye hari waje akoma amashyi ninde wa musaza yapfuye Faiza mukobwa yikanzemo Justin wa mushe bravo well done wakuze neza aracyari muzima you know I gotta admit Lindy reka mbyemere Lindy right toward the end there I didn't think you had it in you ntabwo nari nzi ko ibintu uzabikora nk'uko nabishakaga babarire ariko Faiza nahisemo kuba ari njye umwiyicira wa musheri waracyari muzima covered in is it that time of the month ufite amaraso menshi uri mu kwezi kwawe uri mu mihango ariko I saw you kwiboneye wapfuye the guy in the cat wa ndabonye mu isanduku yaraseka some bum off the street urana umuntu bakwiye ku muhanda twishe tubeshya karingi umugabo ari kunywa n'urwungi I just paid off the corner you know ndangije nishura ba bantu bashinzwe kubarura imirambo babeshya ko nyine ari njye wapfuye CIA can't operate on US soil USA nago nako CIA nago ikorera ku butaka ntabwo yemerewe gukorera muri Amerika ngo iharangirize akazi yeah I needed someone from the outside you know nari nyene umuntu uturutse hanze attention away from myself wa muntu ninshaka kwicura umusaza abantu batazakeka ko ari njye wabihisemo wampisemo kubera icyo wahisemo njye a glowing recommendation from Dr. wa muganga kuvura Dr. Mankin yambwiye ko uri umusazi nta kintu utakora bambwira kuri nk'igikoresho yeah my little kamikaze bega byari bimeze nko kwizirika igisasu kuza gukundana nawe mvuga ni nzakwikundishwa ubundi ujye kunyicira umuntu uyu mugabo yarere biteguye yikundishwe kuri aka gakobwa karakare kajye kumwicira n'umusaza umugabo ni wa CIA mu ntambara y'isi ya kabiri bajyaga bohereza imbwa zambaye ibisasu zikajya kwiturikiriza ku bagize ku banzi nyine ku basirikare bandi bagapfa urabona kuba waranyiciye bano bantu bose kumpa kugeze kuri musaza ngo mpaka apfe none surinde ndinde I'm the only one keeping this old shitbag from killing innocent people. Ni njyewe utumye kino gisaza gipfa kugira ngo kirekere kwica abantu b'inzira karengane. Nobody can touch him. Uyu mugabo yarigize ko nta muntu umukoraho. Usibye kuba narateguye uriya mupangu kugira ngo nzagusaze wowe uzumwice. Mbega niwe wabashe kumugeraho. Ubu ntabwo kiri indakoreka wa gisaza we. Waranyana yimbwa we. Ndakwica. Gerageza. Cyangwa njye nawe turyamane umusore turyamane ngo n'umusore afata n'umukobwa nk'igikoresho bita amashanyarazi yagiye mwikundisha agira ngo n'umukobwa azaza mwiciro n'umusaza iki nawe twararyamanye turinezeza urangije uhita uza kwica abantu kubera njye ariko menya wari wankunze cyane wagakobwa wakubita y'amashanyarazi Was that too strong for you? Oh, sorry, I did a bit of tinkering. You know what, though? It's going to turn out to be a really beautiful story. Broken princess. The death of her lover. Life.
ndaje nkwice gasa n'umusore ntabwo yigeze akunda n'umukobwa niba abateka mitwe kuri sasu na sasu ririmo niba abahungu bagenda bigize inyangamugayo bakababaza abakobwa uzi igisekeshe nabona kuri umurakare cyane ntapfa kukwereka urukundo ngo unyiyumvemo bigeza aho kugeza aho nkorera akazi ariko byarangiye mbonye koroshye umukobwa byanyoroheye kugeraho nasanze ikintu wari ukeneye umuntu musambana gusa kugira ngo ube wakora akazi akeneye kose kandi amashanyarazi umukobwa yarabaye kubera iryo jambo agahungu yari yarakunze ijambo kamubwiye ati nasanze wari umukobwa wataye umutwe icyo wari ukeneye n'umuhungu musambana ubundi akakugira nk'igikoresho ukajya ukora akazi ke yagasana umukobwa yarababaye biramurenga agahungu yakunze karamukoresheje kaje kigize inyangamugayo urabizi koko ndi muri kwa kwezi kwanjye kw'imihango rebe kobwa fayo yamushugunye igikapu itacaho amunagiye igikapu itacaho usigiye impano y'urukundo ya nyuma kureba hano mu gikapu irimo igisasu aramutuka kandi hano yaragaturikije agahungu kamubeshye ukuntu abahungu bakoresha abakobwa ubwo yarabiteguye aravuga ati ndifuza kwica igisaza kibangamiye abantu ariko kugira ngo yice icyo gisaza byabaye ngombwa ko akoresha umukobwa umeze nk'umusazi wa mukobwa utagira uwo atinya kuko uyu musaza uno mukobwa yabashe kugeraho na leta ubwayo iramutinya nayo ubwayo iramutinya uze ngo hagomba gukora umusazi niwe utagira uwo atinya umukobwa avayo gusa nanone ngo warangiyemo uyu mukobwa uriya mugabo ni muganga we bivuze ngo uyu muganga yaramugambaniye nawe warangambaniye ndangira kiriya gisore I'm assuming that both Justin and Faisal are dead. Nizere ko Justin na Faisal bapfuye. No, wait. Niwo kurikira umva. Set you free. Ubwe kandi ngiye kubohoye. Your exposure therapy quite so fucking extreme. Niwe wanejura mugabo aramfunga. Show you how extraordinary you are. Kwari kugira ngo nkwereke ukuntu udasanzwe. Like a lamb to the slaughter. Wanyohereje nk'intama ngo banyice. Uneza uriya mugabo ankoresha nk'igikoresho. You're so special. Ntabwo usanzwe. I'm afraid. Are you going to shoot me? Ugiye kudasase? No, I don't think so. Uya, no, I don't know. Mwambura imbunda. Sorry. Kakaganga niko kabwiye uriya mugabo ati yaramfite umukobwa mvura wamukoresha ntabwo bagira ameze nk'umusazi. Rero ibaze ibintu nje nawe twakora dufatanije. I helped you more than anybody else. Nijya gufashije kurusha undi wese muri iyi si. Kumbe bakiraho polisi kujya kwica abantu uzenguruka bigize umusazi polisi byivangamo. Kanya ushinzwe umutekano bavuyeyo muri filime. Shira imbunda hasi. Ushinzwe umutekano wa isasu mu kaguru. Sasu mu kaguru. I thought you were trying to kill him. No, you twat. I was doing your job for you. Kano kazi nimwe nandi gukorera ka polisi uriya mugabo bari bananiwe kumufata. Uyu muganga nawe agiye gufungwa kuba kuri avura mu buryo butemewe. Udufashe bidatinze kwa muganga urebe. Self-defense. Uriya muntu wishe nari ndi kwirwanaho. The incident with the jumper cables. Ibintu byo kumanuka kuzamuka mu nyubako y'abandi nabwo nari ndi kwirwanaho. And the maternity ward. Aho wagiye muri maternity tukajugunya abana. What happened to living by the rules? Some rules are better than others. Nabyo turabihakana. Sasa abantu ba polisi bishimiye ko umukobwa byibura yatumye umugabo ririgize indakoreka w'umwicanya apfa ndetse n'abandi bagizi bana bose bahagaritswe n'uyu mukobwa abari barananiye leta umukobwa yabahagaritse. Sasa bari kwandika dosiye basa nk'abari kumufasha bavuga ati byose turandika kwirwanaho. Umukobwa rwa ati wari uri kwirwanaho nta kibazo cye wari uri kwirwanaho. Mbega bo nta rwango bamufitiye. Bamuzaniye na bya bitsinga bye. Ibyo byose babikuye muri ambulance. Wajemo. So what's next? None se bagiye gukurikira iki? I don't know. I start over. Ndakiye kumugiye gutangira bushya. No more blind dates. Nta no kongera kujya guhura n'abahungu ntazi ngo duteretane zira blind dates buriya ni mbi. Ujya guhura n'umuntu mutaziranye ngo mwahuriye ku mbuga nkoranyambaga ngo mushobora kuva mu rukundo ngo birubaka. Yeah. Polisi akomeje kujya mufasha. Twafaye ikaze. Dore na kamera yawe. Yuko uyu mukobwa yifuza kuzaba umukamezi. Not gonna find a bunch of pictures of your bum hole on this, am I? Of my bum? Iyi kamera yanjye ndakeka n'amafoto menshi arimo nagiye mfotora. What kind of sleazeball do you think I am? I mean, the kind that shoots a woman in the leg. Ahubwo wari mugabo nyabaciwe warashe umugore mu kaguru. Kuki wandashe mu kaguru? Well, you know, I could always make it up. Irira kosa nakoze narikosora ryo kurasa. Waza tugasangira nk'ibyo kurya bya ninjoro. Hano hari umupolisi utangiye kumutereta. Ndabitekereza. An excellent cook.
Njye nzi no guteka cyane uzaze mu rugo ngutekere. Pull down the halibut. Njye none nzi no guteka ifi kurusha uriya musore wakubwira ngo azagutekera iyo fi bita halibut. Nyagasani babona atongeye se kubona iki n'iki. Ibanga rikomeye barakwereka umukobwa yavuyeyo na kamera bari baramuguriye. Ndetse yahuye n'umusore wo mu meni. Iyi kamera yifate. No umuntu usabiriza yigumane. Kamera buri hari ukuntu ziba zinahenzemo. Yarayimusigiye n'ubundi zikamera nta keza buri abantu benshi ubona na kamera nta keza kabo. Baba ari abameni. Turadungu tuganira neza tuvuga twigize inyanga mugabe mujye mudutinya mwa bakobwa mwe. Umukobwa yafashe inzira yerekera feri ya mbere yaje hakurino. Urebe filime. Ahabereye icyaha. Urebe filime. Aho yasize aturikirije wa mugabo. Justin ngo wari sheri we. Oya yagarutse mu rugo rwe. Mu rugo rwe yamwe haturitse bura erega filime nzirebera rimwe namwe. Ntabwo mba narazirebye akenshi iki cyose. Nagenda mu tunota 10. Yagarutse mu rugo rwe. Filime. Urebe. Urebe. You're back. Uragarutse. Can I help you? Nagufasha. I was just checking it out. Nanjye ndi kureba uko bimeze. From outside. Bisa nkahantu hangiritse. Urinde. Urinde. It's like a bomb went off in here. Bisa ahantu nkaho turitse bombe. Iboida. Urinde. Why have you come back? Kuki wagarutse? It's my apartment. Iyi nzu ni yanjye. Well, most people when their lives blow up. Abantu benshi ubuzima bwabo buturitse barahunga ntago bagaruka. It is so nice that you wanted to Ni byiza ko wifuje kugaruka utangira ubuzima bushya. Sorry, do I know you? Naba nkuzi. Have you been following? Mbasi cyo nkurikirana. Yego. You actually want? Urashaka iki? You are just as spunky as Munchin. Neza neza wa mukobwa ntacyo uzi nkuko twakugaragaje. Okay. I've done enough messing up. Nakoze ibibazo byinshi cyane nateje ibibazo. Best in the fucking. Waje ari CIA ngabaganga icyo cyo cyose. I totally understand. Ndakumva. You spent years being forced to repress your anger. Umaze imyaka myinshi bakubuza gukoresha umushinya wawe. What he did was Ngore kubya Justin. None iki? Now. Ubu ngubu. Now, Lindy. Ubu ngubu Lindy. You have seen how powerful. Ubonye uburyo cyo ufite imbaraga. N'umushinya wawe kushobora kuwakira ukawukontorora. Really? Mva. How are you? Urumva umeze ute? You're not normal. We ntabwo uri umuntu usanzwe. You really think you'd be happy? Ese ukeka kuzishima? Ukabaho nta ntego ufite. Our work, you'll learn to harness your rage and target the right people. Tugiye kugufata tugukoresha umushinya wawe, ujye ukoresha uhagarika ibintu bibi n'abantu babi. Tukugire nk'intwaro yacu. Tugiye kujya tugukoresha.